Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Kuri uyu munsi data duhaye kugira ngo twunguke kumumenya. Na kintu dukeneye cyane nko kumenya Imana. Ibanga ririmo ni rimwe. Nuko mbigarukaho kenshi ko iyo tumenye Imana turimenya. Kuko burya Imana ni itudefinisa, ni isobanura icyo turi cyo. Uramutse ushatse kumenya impamvu y'ikintu cyakozwe icyo ari cyo cyose, ureba uwagikoze akakubwira impamvu ki yagikoze, yagishyizeho n'icyo kizakora. Now byo birenze ibyo ni urugero rusanzwe. Umuntu akoze intebe, umuntu akoze ameza, umuntu wakoze imodoka ayikora ateganya anazi ikigomba gukora, inapfuye asukwa, ayisana n'ibindi nk'ibyo. Imana yo birenzaho. Iyo ntabwo yadukoze nk'uko umuntu akora imodoka, ntabwo yadukoze nk'uko umuntu akora intebe kugira ngo ayicareho. Iyo yaturemye mu ishusho yayo, yo yashatse kudusangiza ishusho y'ikifite, ngira ngo wumve itandukanirizo. Umuntu we iyo akora icyo akora aba ashaka kugira ngo acyexploite, abonye icyo akoresha kimufashe ibi n'ibi. Ntabwo Imana yaturemye ko hari icyo yashaka ko tuyifashe. Mubyibuke ko ijambo Imana bishatse kuvuga ko ifite ubushobozi, ifite uburyo bwose ku buryo idakeneye ikiyifasha. Ibi ira mambu rero ntabwo yaba ari Imana. Ku bw'ibyo kuturema kwayo, kuturema mu ishusho yayo nta kindi kwari ukugira ngo idusangize nyine ishusho yayo. Ni we wenyine ukora ishusho yenyine dushobora kuyibona ni nko kubyara, ni nk'uburyo umubyeyi abyara umwana. Wana azafite ishusho ye, asa nawe, babyita kwibyara. Niyo umubyeyi yaba adahari, uwo mwana we akaba yamuhagararira cyangwa akazakomeza umurage we, ngira ngo ishusho yegereye iri hafi aho ngaho. Ikindi nigeze kubivuga no kumubyara uwo mwana si ukugira ngo aze abakorere ibyo bananiwe gukora, abafashe ibyo bananiwe. Iyo si intego yabyo y'ukuri. Intego ni uko ibyo bafite n'umunezero bafite bashaka bawusangize uwo mwana, bawusangize uwuvutse, kugira ngo ibyishimo byabo byuzura iyo bafite uwo babisangira. So Imana nayo umunezero n'ibyishimo byayo byari ukurema uwo asangira, umuntu Imana isangira n'ibyo ifite n'ikiri cyo. Umunezero wayo rero ni ugusangira. Kuki? Kuko muri kamere yayo ubwayo ni urukundo, bityo urukundo runezezwa no gusangira, runezezwa no kwisangiza no gusharinga, gusangira. Ntabwo ari kamere y'urukundo kubaho nyamwigendaho, ntabwo ari kamere y'urukundo kwitandukanya, ntabwo ari kamere y'urukundo kugira kurebera ibintu n'ubugome. Nagoba mu rukundo. Urukundo ni kamere yarwo gutabara, ni kamere yarwo gufasha, ni kamere yarwo gusangira ibyo rufite. Muri makeya Imana kuko ari urukundo rero mu irema n'igitekerezo cy'irema, si abakozi yabuze kugira ngo irema abakozi, ni abantu yakunze ishaka kubasangiza icyo ifite n'ikiri cyo. Icyo rero ni icy'ingenzi dukwiye kucyumva kandi kigasasira byinshi byo dushobora gukomeza kuvuga hano. Tukivuga ibyo rero ndagira ngo ntangire n'introduce indi topic, ikindi cyigisho cyangwa ingingo na numva ku mutima wanjye twasangira. Iyo ingingo ikaba ivuga ku bitambo, you know, ivuga ku bitambo. Ariko ndagira ngo munyemerere mbanze mbivugeho gake, hanyuma nininjiramo ube wumva mu by'ukuri ibyo tugiye kumva. Ndabizi abantu benshi bafite igitekerezo ku bitambo, ababyemera n'abatabyemera. Hari igitekerezo cy'ibitambo ku rwego rw'isi, ntago kiba mu bakristo gusa, kiba no muri buri madini atandukanye, ndetse no mu mihango yose ya gipagane byahozeho. Ibitambo ntabwo ari iby'iki gihe, ibitambo byahozeho. Ku bw'ibyo hari rero igitekerezo cy'ibitambo kiri cya ku isi yose, predominant, cyuzuye isi, ku buryo uko ibitambo bitekerezwa n'uko bibonwa uyu munsi wa none byabaye
inzitizi yo kumenya Imana byukuri. Aho niho nshaka ko wumva impamvu ki nshaka kubivugaho. Byabaye inzitizi yo kumenya Imana byukuri. In fact, iyo dutekereje ibitambo nuko benshi tubizi, biduha ishusho y'Imana. Ushobora kwibaza si Imana iri consistent, Imana ntihindagurika, ifite amashusho ameze gutyo tubonera mu bitambo. Ubwo ndi gushaka kuvuga ngo Imana dufite ishusho yayo tubona mu bitambo, hari uburyo ishusho y'Imana abantu bayibonye bitewe n'iyo mirebere. Ibi rero byangije binanyuranya n'iki Imana iri cyo bituma abantu bahusha Imana. So intego mfite ni ugushaka kukwereka igitekerezo cy'ibitambo. Ese cyari igitekerezo kiva ku Mana? Ese niba cyaravaga ku Mana byagombaga kugenda gute? Ese amagambo tubona y'ibitambo muri Bibiliya yo avuze iki? Ese mu Isezerano rishya ko tubona Kristo Yesu uvugwa nk'igitambo, ese tubitekereje bishatse kuvuga iki? Ikintu ushaka gukora ni ugushaka kugufasha gusobanukirwa ibyo bitambo. Nimvuga ngo nshaka gusobanukirwa ibyo bitambo, ubwo byumve ko nshaka kukuzengurutsa hose muri Bibiliya, haba mu Isezerano rya kera, haba no mu Isezerano rishya, kugira ngo ngufashe kumva byimbitse icyo ibitambo bivuze n'icyo bihagarariye, niba byemewe cyangwa bitemewe. Ubwo nawe tuzasoza umaze gufata umwanzuro mu by'ukuri, maze kugusobanurira byinshi mu mucyo w'ubutumwa bwiza by'umwihariko, kugira ngo ishusho y'uburyo z'Imana ibiri accurate by'ukuri. Ndagira ngo wumve iki ngiki nanone. Kubera iki nanone dukeneye gusobanukirwa ibi? Dukeneye kubisobanukirwa kubera ko niba Imana idahishuwe nk'urukundo, niba Imana itatwigaragarije nk'urukundo, then Imana ntabwo dushobora kuyimenya mu buryo bwuzuye. Uburyo bwonyine bwuzuye dushobora kumenyamo Imana ni mu rukundo. Ubu niho igaragara, kuko urukundo si attribute by'Imana ifite cyangwa yitwaza. Urukundo ni ikiricyo, ni kamere yayo. Aho rero ni Imana ashaka abantu bayimenyera, ntabwo ashaka ko bayimenyera mu bundi buryo bureze cyangwa butandukanijwe n'urukundo. In fact, nicyo gituma urukundo naruke ruzwi cyangwa uru rw'abantu bazi rurenga imipaka n'imbibi. Niyo benshi bagerageza gushaka uruhinira ahantu ugira bukunda n'abo udakunda, ruranga rugasenya ibihome mu buryo bumwe cyangwa se ubundi rukaturenga. Hari igihe twumva turwumva n'igihe twumva tutarwumva, hari igihe twumva twarusingire ikindi gihe tukumva ntiturusingira. Nuko Imana yimanifesta mu rukundo, yihishurwa mu rukundo. Sindi kuvuga urukundo rw'abantu wenda nanone basanzwe bazi, n'urunguru rusanzwe narwo abantu ntibarwumva. Noneho utekereza agape urukundo rw'Imana rutagira ikigombero. Ubundi umuntu ashaka kumva urukundo rw'Imana mu mitekerereze ya muntu bimubera shock. Warabona nko gukubitwa n'amashanyarazi ugasa naho ugumye hamwe utongera kunyeganyega, ni nk'ibyo. Kuko urukundo rugomba kugushoka, rumeze nk'amashanyarazi ashobora gutuma uhagarara heza ukaba shoke. Urukundo rw'Imana rero rwabaye rusa n'urutwikiriye, rwatwikirijwe n'icyo tubona mu bitambo n'uburyo ibitambo biba present. Ndagira ngo tujyane rero twinjiraneyo ibyanditswe byera tubone ese ni iki igitekerezo nyamukuru ku bitambo. Ibitambo byaravuzwe mu Isezerano rya kera, ibitambo byaravuzwe mu Isezerano rishya, ibitambo byaravuzwe. Ariko ikibazo si n'ibitambo, ikibazo ni uburyo twumva ibitambo. Ndagira ngo twibaze iki. Wari uzi ko n'uyu munsi wa none iyo wumvishije igitekerezo cy'ibitambo muri rusange, biguha ishusho isa naho turi dusa naho tugura tukagurisha n'Imana, cyangwa si Imana ibintu byayo bigurisha? Kuko ibitambo bishatse kuvuga ngo banza ugire icyo ukora kugira ngo mbone kugira icyo nkora.
banza kugira icyo utanga kugira ngo mbone kugira icyo ntanga. Banza ugira icyo ukora kimuvinge kimprovoke gitume hari icyo nkora. That's the idea. Cyo ni igitekerezo muri rusange gihari ku bantu benshi. Bavuga yuko Imana ubwayo kugira ngo igire ikikorera inyoko muntu cyangwa igire ikikorera abantu cyangwa igire ikikora tugomba kubanza kuyishitura cyangwa se tukabanza tukayiprovoka imeze nk'umuntu wiyicariye ahantu uvuga ni utamuvinga n'utangoraho n'utagira icyo ukora na ngugira icyo umbwira na attention yanjye ndi bugure. Iki ni igitekerezo rero kiri kizwi cyane mu isi cyuko ari uko Imana iteje. In fact hazamo na cya gitekerezo kizwi n'abantu benshi ngo Imana ifashe uwifashije. Sinzi niba mwarabyumvise bivuga ngo Imana ifashe uwifashije. Muri make utifashije urabeho. Utifashije uri muri situasi aho udafite ubushobozi bwo kwifasha. Nta kimana mwavugana. Umve nicyo biba bivuze. Mbese uri mu kibazo gikomeye ari muri position aho nta kintu yashobora kwifasha. Akeneye ubutabazi. Nta kimana yamukorera keretse abanje kwifasha. Nawe bitekerezo. Ndakunda kuvuga gutyo. Abakristo benshi wagira ngo barabafunze ubwenge kugira ngo badatekereza. Ariko nanone n'undi ushatse kuzamura igitekerezo runaka nabonye tutabitekereza ubitekereza ese nibyo Imana ifashe uwifashe ku buryo uri muri nturaba muri situation nturagera mu buzima aho ibintu bikurenze udafite n'ubushobozi utazi naho biri buve n'uko biri bugende Imana ikagufasha ntaga Imana iragufasha utifashije. Think about it. Ese icyo gitekerezo nicyo mu byukuri? Icyo ni kimwe ngishyize ku ruhande ndagira ngo wumve iki. Icyo dutekereza ku Mana bitewe n'ibitambo buryo byavuzwe gishobora kwica ubuzima bwacu burundu ku bijyanye n'ubusabane tugirana n'Imana cyangwa se bigatuma tugirana ubusabane bw'ikirenga hagati yacu n'Imana. Isisiteme y'ibitambo sisteme y'imitekerereze y'ibitambo ifite uburyo yigishijwe n'uburyo yasobanutse kuri benshi n'uyu munsi nawe ufite kubitekereza. Hari ikintu kimwe kinangaza muri postmodernism ni imitekerereze yaje hanyuma y'imurika ry'abitwa abafilozofi. Abantu bari bafite ibitekerezo byafunguye isi bifite byinshi byayigejejeho bavugaga ku ukuri truth verite ukuri ntabwo kuri absolute nta kuri kubaho muri make bakavuga yuko ni nabyo bitekerezo tukigenderaho muri iki gihe biri predominant muzabibona bira ahantu hose bikavuga yuko ubwo kuri kudahari ari kumwe ukuri guterwa nuko wowe ubibona mbese ukuri biterwa nuko uvuze nanone n'ukumva muri makeya icyo abantu basa n'abarwanya cyangwa bakuraho ni ugukuraho kahabaho ukuri kumwe ni ugushaka kumvikanisha ko nta kuri kumwe kubaho ahubwo biterwa n'umuntu. Ibyo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ni ukurwanya Kristo, ni umwuka wo kurwanya Kristo, ni umwuka wa Antikristo. Kubera iki? Kuko Kristo ntiyavuze ko azi ukuri cyangwa ko yaze kwigisha ukuri, yavuze ko we ubwo ari iki ari ukuri. Iyo rero uvuze ngo ukuri oya ntabwo ari byo, ukuri biterwa n'uko kubona mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, you are denying Christ, ni ukurwanya Kristo no guhakana Kristo. Ibyo bitekerezo biri predominant rero byazamutse n'uyu munsi wa none nibyo dutuyemo byateje ibibazo byinshi. Hari ukuntu nabonye uziko Imana iretse abantu, tuvuga abantu baramutse bavuze ngo nk'uko baba bashaka muturekere uburenganzira bwacu, man can destroy himself, umuntu byarangira yirimbuye ubwe. Uziko atangira abone ari igitekerezo cyiza nyuma agasanga ni umutego yiteze atazi n'uburyo yawusohokamo. Bitangira uvuga ngo ukuri ntabwo kubaho,
hanyuma abantu batangira kwiberaho uko biboneye cyangwa se batangira kugira imyifato itangaje tutarabona kandi bakayishyira imbere akavuga ko ari uburenganzira bwabo kuko nicyo gitekerezo cy'uburenganzira bwabo macyaza ari cyiza kuko umuntu akeneye minimum urugero runaka bw'uburenganzira bwe ariko noneho bikazamurwa ku rwego rwaho ibikorwa bitagomba no kuba bikorwa umuntu akakubwira numvogere kuko ari uburenganzira bwanjye kandi uku ni ukuri kwanjye kabone niyo kwaba gusesereza abandi bose ngaho twisanga uzi ikitugushijeyo twanze kwemera ko hari ukuri kumwe kubw'ibyo tuzamura ibitekerezo by'uko buri wese afite ukuri guma hamwe rero buri wese akurere mu kuri kwe mwe kumurenganya mwe kumurega kuko nta kuri guhari twese duhurira ikindi kinangaza niba ibyo binari ukuri kubera iki se habaho inama z'imiryango kubera iki habaho amatsinda amasosiyete ama cooperative n'abandi bashaka ngo bagire icyo bahuriraho kimwe bigaragara nubwo abantu bashaka kubivanga gutyo haba ikintu kimwe hari ikintu kimwe cyagahuje inyoko muntu kitwa ukuri ukuri ntikudutandukanye ukuri kutuzana hamwe kubw'ibyo hari ibintu bibiri burya biri ku dominisi ibintu bibiri hari ibitekerezo by'abantu hakabaho n'ukuri burya icyo abantu bavuga ngo oh ngo uku ni ukuri kwanjye icyo yita ukuri kwanjye ndibwira ko bibaye byiza twabishyira mu nyito bikwiriye kugira ibyo babyita ibitekerezo byawe your personal opinion opinioza bitekerezo byawe ariko ikibazo ni ugukonfonda ni uguhuza ni ukurekonsira ni ugushaka kwita opinion yawe ibitekerezo byawe ko ariko kuri ndagira ngo utandukanye ukuri n'ibitekerezo byawe na wemerewe ibitekerezo byawe ariko ubizane nyine nk'ibitekerezo byawe ariko niba ushaka kuvuga ukuri and then wibuke ku gitekerezo cyawe ariko kuri ahubwo icyo ari kubibona ariko kuba ari kubibona ntibivuze ko bivunja mu kuri cyangwa bihura n'ukuri ukuri ni kumwe kwa kaduhuje ahubwo izi personal opinions ibitekerezo by'umuntu ku giti cye macye zibiri kuba develope cyane muri iki gihe ni byiza ariko murebe distraction kurimbuka bituzanamo umuntu azakora ibidakorwa tuzabaho ibintu bya bindi bisesereza binangiza abandi mwe kumukoraho kubera iki nikabibona kandi niko kuri kwe twese ndi kuvuga ngo kuva kuri Kristo nk'urufatiro nk'ukuri bizana self destruction birangira twirimbuye birangira ari twebwe tutazi n'uburyo icyo kibazo turi bugikemure So there are two things hari ibintu bibiri your personal opinion and truth so ndashano kubaza ese wizera ukuri cyangwa wizera ibitekerezo byawe wizera ukuri cyangwa wizera ibitekerezo byawe kuri iyo ngingo reka nsoze mvuga gutya nicyo gituma hari igihe abantu baba bashaka ngo tubumwe tugira urukundo twegerane twe kuryana twe gucanamo kabiri impamvu bitazakunda muri uwo mujyo ni ukubera ko iyo mfite ibitekerezo byanjye nawe ufite ibitekerezo byawe n'undi afite ibitekerezo bye ntibiduhuza ahubwo birushaho kudutandukanya uko mbibona bitandukanye n'uko ubibona bisoza mvuze ngo aha ntitubyumva kimwe kubw'ibyo bibaye inandara yo kudutandukanya kubibona so more opinions the more people separate uko abantu babona ibitekerezo byinshi bitandukanye n'aka abantu bagenda batandukana nyamara mwari muzi ko turi umwe ariko kukiduhuza ari ukuri ibitekerezo byacu bwacu biradutandukanye ariko ukuri kuraduhuza kubw'ibyo abantu bakavuga batoya reka nubwo dufite ibitekerezo bitandukanye nibi bimpamvu yo kudutandukanya deja ibyo icyo muri gushaka guhuza bitazahura kuko dufite ibitezo bitandukanye ari umurongo ndebamo na ari umurongo urebamo ntago bituzana hamwe rwose niyo twabyinginga niyo twabyinginga nyine tugira minimum y'ahantu twagerageza guhurira ariko turi separe but did you know ko tubundi tutari tukwiye no gusengera ngo tubumwe mwari muzi ko turi umwe ahubwo ari twebwe tutazi ko turi umwe mwari muzi ko personal opinion ibitekerezo bya muntu bitwereka ko dutandukanye
ukuri kuduhishura ko turi umwe. Pawulo abizana muri aya magambo ngo turi ingingo z'umubiri umwe, zikoze umubiri umwe. Ntabwo urugingo rwasenga ngo ndakwinginze mana tugire umwe, kandi deja ruri umwe. Ikibazo kiri hano hari kutamenya ko turi umwe. Icyatumye tutamenya ko turi umwe ni ibitekerezo n'ukuzambura personal opinion. Si ibitekerezo by'abantu ku giti cyabo bavunje mu kuri, ntabwo bitwubaka pe, ntabwo biri kubaka ubumwe n'urukundo, biri kubaka gutandukana bucece buhoro buhoro, tugasanga twabaye amasosiyete aryana ku rwego rutangaje. Reka ngo urugero rw'imiryango. Imiryango kera n'uyu munsi yakabaye ari umwe, uri kubibona. Ariko ni iki gituma habaho separation zigiye zitandukana n'ibyo bikabura? Bitangira kuba nge natuye ibunaka, n'undi aturi ibunaka, niga ibi n'undi yiga bino, abana na kwa runaka baniriya, nta nubwo babaye hamwe ngubagaburira bumwe, ubigisha bumwe, umubyeyi, tugira icyo twonkaho kimwe, tugira aho dukomo, dukura ibintu hamwe, bituma tuguma kuri ya soko, bigasanga uko niba ari nk'abana 20 cyangwa umuryango munini ugize n'abana 100, hari ibitekerezo 100 bitandukanye, tubona ibintu mu buryo butandukanye, twituriye mu buryo butandukanye. N'ikiduhuza ntabwo kikidukoraho, kuko ntitukinakemera, ntitukinakemera, hari ibindi twemera. So bityo bigatuma tugenda dutana dutana dutana. Ndavuga ngo ukuri kutuzana hamwe. Ikitari ukuri ubwo ni ikinyoma, ari cyo cyitwa personal opinion. Twavunjemo ukuri, nicyo kidutandukanye. Mu kwerekana ibyo bintu, nari mvuze ngo wasanga ibitekerezo bya muntu kubijyanye n'ibitambo atari ukuri, ahubwo ari ibitekerezo bya muntu. Ese ni ukuri cyangwa se ni ibitekerezo by'abantu? Tugomba kureba icyo Bibiliya bivugaho, ibyigishaho mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, kugira ngo dusobanukirwe neza. Ibi byose nubyumva, uzabona ikintu kimwe cya mbere: urukundo rw'Imana ruzagusaba. Uzavumbura urukundo rw'Imana rurenze ukwemera. Turi kwigisha gusa, turi kubyiga. Ikindi, uzatangira kubona ibintu byinshi bitari byo, amaso yawe azafunguka, utangire uvumbura ibintu byinshi bitume habaho union, ubumwe bwawe n'Imana, wo gutandukanywa nayo, ubumwe nayo mu buryo utigeze ubibona. Nusobanukirwa iki kintu cyitwa ibitambo. So nubwo ari ibitambo, ariko bifite byinshi bigiye kuguhishurira mu buzima bwawe, kandi ari byinshi byavuzwe wumvishije hirya no hino. Ndagira ngo nawe ubwawe uzabibone. Niba Bibiliya yadufasha kubyerekana, tugiye kuyifashisha, tugiye guca mu byanditswe byera, turebe icyo Bibiliya ibivugaho. Ndagira ngo duhere mu Baheburayo. Mu Baheburayo igice ni icya 10, ndahera ku murongo wa mbere nsome. Haravuga hati: ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza, akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo, ntabwo yabasha gutunganya rwose abegera igicaniro, abatunganishije ibitambo bahora batambuka umwaka utashye. Iyo abibasha, ntibaba bararorereye kubitamba, kuko abasenga baba barejejwe rwose, ntibabe bakimenya nk'ibyaha, ahubwo bahora bibutswa ibyaha byabo n'ibyo bitambuka umwaka utashye. Erega ntibishoboka ko amaraso y'imfizi n'ay'ihene akuraho ibyaha. Nicyo cyatumye ubwo Yesu yazaga mu isi avuga ati: ibitambo n'amaturo ntiwabishatse. Oh my my, ahubwo aha ngaha bakoresha imvugo yoroheje, hari indi version ivuga ngo ni ibintu detesta, ni ibintu wanga, warabyanze. Ibitambo n'amaturo ntiwabishatse, ahubwo wanyiteguriye umubiri. Ndaza kubereka ni ikihe cy'ingenzi Imana yashakaga. Ntiwishime ibitambo byokeje cyangwa ibitambo by'ibyaha. Merako ndavuga ni dore ndaje Mana, mu muzingo w'igitabo niko byanditswe kuri je, nzanywe no gukora ibyo ushaka, ahubwo ni iki Imana ishaka. Yaje gukora ibyo Imana ishaka, ni iki Imana yashakaga. Ndagira ngo tubigendemo ngufashe gusobanukirwa, kuko
nubwo mba mbisomye gutya ushobora gusanga nabwo ubitoyemo byinshi bihagije. Umwanditsi w'Abaheburayo kuguha inshamake y'igitabo cy'Abaheburayo. Umwanditsi w'Abaheburayo ni igitabo cyanditswe is a transitional book, ni igitabo kiri transitionnel. Iyo bari kuvuga transitional book cyangwa nka inzibacyuho, you know, transition bimeze nk'inzibacyuho. Kubera iki cyitwa igitabo cy'inzibacyuho? Ni ukubera ko cyanditswe hagati y'igihe Yesu yari amaze kuzuka na mbere y'uko urusengero rusenyuka rw'i Yerusalemu rwasenyutse muri 70. Ubwo bivuga ngo iki gitabo cyanditswe mbere y'umwaka wa 70, nyuma y'izuka rya Kristo Yesu, nyuma y'izu amaze kuzuka. Ubwo ni nyuma y'ivuka, ariko njye nkoresheje kuzuka ngo rwo kwereka ko hari icyagombaga kuba hagati y'umunsi Yesu yazutse no muri 70. Now hagati y'igihe Yesu yazutse no muri 70 habaye icyabaye gusenyuka k'urusengero. Ariko noneho Abayuda, kuko nureba iki gitabo kiri kwitwa cy'Abaheburayo. Abaheburayo ni bande, you know, Hebrews, Abaheburayo, Abayahudi. Uyu mwanditsi wacyanditse yandikiraga Abaheburayo by'umwihariko kubera ko bo bakomeje gukora ibitambo, gutanga ibitambo, kuko na rwa rusengero rwakomeje gukora to work, rwa rusengero rufite umwenda watabutsemo kabiri. Yesu amaze gupfa, umwenda ukingiriza ahera wacitsemo kabiri kuri uru rusengero, kuko nirwo rwari rusengero ruhari ruhagaze, ariyo tempo. Yari tempo imwe, ntabwo zari tempo nyinshi. Urusengero rumwe ntabwo zari insengero nyinshi ku rusengero rumwe. So umwenda ukingiriza ahera ucitsemo kabiri cyari ikimenyetso kivuga ngo mu by'ukuri habayeho, hari ikintu Imana ubwayo yikoreye, kuko tubwirwa ko watabutse guhera hejuru kugera hasi, ntabwo ari hasi uzamuka hejuru. Ibyo rero bifite icyo bivuze, bivuze ngo ni Imana yikoreye umurimo uhereye hasi kugeza hejuru kugeza hasi. Ikindi ni Imana yunze n'abantu, y'ubwayo imanutse kwiyunga n'abantu, byahereye ku Mana biza ku bantu, ntabwo byahereye ku bantu bijya ku Mana. Si umwenda ucitsemo kabiri rero cyari igitangaza. Bwa mbere aho hera hahera nabwo abantu bahageraga, nta nubwo bahakandagira uko biboneye, hinjiraga umutambyi rimwe mu mwaka nkuko tubibona. Nanone uretse kwinjira iryo rimwe mu mwaka, nabwo hari amabwiriza y'ibyo yubahirizaga yagomba gukurikiza kugira ngo ashobore kwinjira aho hantu. Si umwenda ukingirije ahera, nubwo benshi bafite icyo gitekerezo, hari icyo bivuze birenze wenda ibyo benshi bazi, kuko iyo ni inyegamo yitwaga veil cyangwa igitambaro cyatwikirizaga ahera. So iyo veil icikamo kabiri cyangwa icyo gitambaro gikurwaho, ubwo hari icyari kibaye muri communion, mu busabane bw'umuntu n'Imana. Bishatse kuvuga ngo icyatandukanyaga umuntu gusabana n'Imana mu mwuka w'ibitekerezo bye gikuweho na Kristo Yesu. Mu yandi magambo, Pawulo we yigeze kubikoresha, yabivuze muri ubu buryo. Aravuga ngo iyo Mose asomwe cya gitwikirizo kiba kiri ku maso yabo, ngo ariko iyo umuntu ahindukiriye Kristo cya gitwikirizo kivaho. Noneho ngo iyo turi kwitegereza umwami, ngo amaso yacu asa naho adatwikiriye, tureba ngo mu birorirori, ubwo ni ngo mu ndorerwamo zitwa Kristo Yesu, ngo tubone ubwiza bw'umwami w'umwuka bwa bundi buruta ubundi, ngo uko tububona tukagenda duhindurwa dusa nabwo dukurikije ubwo bwiza turi kubona. Icyo yavugaga, yaravuga ngo Kristo Yesu ni we ukuyeho icyatumaga umuntu adasabana n'Imana, ni we cyungo hagati y'umuntu n'Imana. Iki cyatumaga tutabona Imana mu mwuzuro wayo n'ubwiza bwawo gikuweho. Mu yandi magambo, mwumva igitangaje, niba iki gitambaro gikingiriza ahera cyari gihari gikurikije amategeko, ubwo hari ibintu Yesu akuyeho, asenye, arimbuye, ashyize w'iherezo, byatumaga byari bimeze nk'ibitwikira mu maso h'abantu. Mu yandi magambo, iri sezerano rya kera n'amategeko ntabwo yatumaga abantu bashobora kubona Imana neza, ahubwo byatumaga batayibona neza. Yesu kubyigiza ku ruhande nibwo abantu bagombaga gutangira kubona Imana neza. Ibi bintu mvuze ushobora kubibona muri abo Baheburayo, nk'uko nari mvuze igice cya 10 umurongo wa mbere, haravuze ngo ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza. Iri jambo igicucu mu kigiriki bisobanura stoikea. Stoikea mu kinyarwanda ubizanye bishatse kuvuga umwijima, cyangwa se cyongereza ni obscurity. Obscurity mu Gifaransa. Now obscurity cyangwa umwijima bishatse kuvuga umwijima. Mu yandi magambo ari kuvuga ngo ubwo amategeko ari umwijima. My my my.
ubwo amategeko ari umwijima